Ayo ni amarira y'umwana muto w'uyu mubyeyi w'Imana Julienne aterwa n'ubuzima bubi barimo. Ubwo we n'abana be batanu twabasangaga mu itongo batetse ku gasozi aho bagiye kumara icyumweru cyose barara ku gasozi. Uyu mubyeyi yavuze ko hashize imyaka myinshi we n'abana be bazerera batagira aho bakinga umusaya kubera ko uyu mubyeyi abarizwa mu cyiciro cy'abatishoboye ndetse ngo n'ubuyobozi bukaba bwaramutereranye ntibwamwubakira kimwe n'abandi bose batishoboye. Cyakora ngo uyu mubyeyi yaje kubona umugiraneza muhi kibanza hanyuma abaturage bo muri aka gace ndetse n'abandi bantu b'umutima w'impuhwe bagenda bamuha umuganda baramwubakira. Gusa ngo muri iyi minsi yaje gutungurwa no kubona ubuyobozi bw'umurenge wa Rwaza buza kumusenyeraho yanzu. Kuri ubu ngo we n'abana be bakaba bamaze igihe barara ku gasozi, ibintu uyu mubyeyi avuga ko we n'urubyaro rwe bakorewe ihohoterwa n'akarengane gakomeye. Ikibanza nagihawe n'umugiraneza, amatorero gagiye gampa imiganda n'abaturage baransiziriza ikibanza umuganda rw'abaturage. Ubwo umuyobozi wo ku murenge Rand Office aza kumpagarika, ubwo amaze kunsoha nabwo ati se none kunsohoye, akaba nta n'ahantu nyerekeje ho kuja, urabona ndaje he n'abana batanu. Niho byageze aho babaraje ku cumwe kwa kane, haza gitifu w'umurenge, haza n'uwo Rand Office na goronome w'akagari, nabo badasoba batatu inzu batangira kuyihanya. Urabona uburiri nararagamo hariya burahari, indobo yanje bayimeneramo hariya. Ubwo ndirukanka barayirima kugeza inzu bayihiritse burundu irangiye, nta handi hantu nagombaga kuja, nagarutsemo hariya. None nkaba nibaza niba ndi umunyarwanda, niba ndi umunyamahanga, nje byaranyobeye. Niyo bishoboka nayo amatafari bakayanditiraho n'umuryango wanjye, kuko kwari ukunyica n'ukunyica. Iyo banyica bikarangira, ubuzima bwanjye n'urubyaro rwanjye bikaba byararangiye. Abaturage bo muri aka gace ari nabo bagize uruhare mu gutanga umuganda wo kubakira uyu mubyeyi n'abana be, nabo baribaza uburyo ubuyobozi bwatereranye umuryango bigaragara ko utishoboye ukaba utarubakiwe, hanyuma abaturage bakwishakamo ubushobozi bakamwubakira kugira ngo we n'abana be babone aho bikinga bareke kuba umuzigo kuri leta, ariko bagatungurwa n'uburyo ubuyobozi bwaje gusenya inzu kandi ngo yarubatswe burebera, dore ko ngo bwari bwaranze no kumwubakira. Ariko mu bigaragara uyu muntu ntaho dufite ni nk'umuzigo mu mudugudu wa Gakenya. Uzi kugira ngo umwana w'uruhinja nk'uri arari kuribwa n'imibu, arari kunyagira nijoro. Abenshi dufite impungenge ni ukurara mu bitekerezo nk'ibyo, ntidusinzire, turi no gutekereza ahantu hari n'abariya bana. Twagiye turakusanya imbaraga natwe tukabagiye tuje tukamuha nk'amaboko, tukamubumbira nk'iryo tafari, tukarirambikaho ngaho, umuturage umuhaye agati, tukemera kujya kukamufasha, tukakamutwaza, tukakageza. Kuba ananiwe kugira ngo bamuhe nyine aho bamwubakira, aha ngaha akaba ari hafite imbere n'inyuma, noneho akashakisha abafite imbaraga. Nje ntazo mfite, ntacyo namukoreyeho, ariko abafite imbaraga baramufashije. Nagiye kubona mbona umugabo niba ari gitifu, uwo nzi ni goronome. Goronome ari hejuru, yagiye kuzana imihoro, ariko umuhoro gumwe bawukuye mu modoka barimo. Turareba turumirwa, abwira abaturage bari baraha ngo nibamufashe bakora umuganda. Abandi baramubwira bati amaboko gayubatse wewe ukabonye kuyasenya, genda uyisenye izaguhama. Namarira turi kumuririra nta kindi, birababaje birababaje, gusa nta kindi. None se wowe suri kubyibonera. Bakurikije ubuzima bubi bwo kurara ku gasozi uyu mubyeyi n'abana be babayemo, aba baturage barasaba inzego zisumbuye gukurikirana ikibazo cy'uyu muryango ukaba wabonaho wikinga ukava ku gasozi, dore ko ngo harimo n'abana bato bashobora kuhasiga ubuzima kubera imbeho. Nk'ubu njye cyo namusabira ko mwamuvugira nibura abashenye inzu bakagira ahantu bamugenera, n'inzu ye baba bashenye bakazayishiraho. Nuba abayobozi b'urwego rwo hejuru nuba bafite aho bagomba gushyira uyu muntu, bagomba kumushakira aho bamushira kandi bakamwubakira. Nico dusaba inzego z'ubuyobozi zo hejuru, mwatugereza haya magambo turi kuvuga, bakagira ikintu bakora, bakarwana kuri umuntu w'Imana. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Rwaza buvuga kuri iki kibazo, maze ku murongo wa telefone tuvugana na Dushimireja, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge, agenda anyuranye imvugo rimwe hakana ko uyu muturage atazwi, ubundi ngo yari yarubatse mu gishanga atanze ruswa mu nzego z'ibanze. Ntabwo muzi mu maso, nawe ntanzi mu maso. Ntabwo yagiye ku mudugudu ngo avuge ngo nyabuna mumfashe munyerekaho n'ikindi. Ntabwo aranze no mu maso, ntabwo muzi. Niwe yaturutse he? Ntazwi. Nge ntabwo muzi. Ariko se reka mbabwire, kuko se agafata inzu akajya kuyiteka muri mukungwa mu gishanga, agafata abayobozi bo ngo akabakoromba, kumenya ntabwo byashoboka uyu munsi mu Rwanda. None nkamwe nyakubahwa gitifu, kuba mukimenye mu buyobozi burera abaturage, murakora iki? Uyu munsi wajya gufata umwanzuro n'umwe, uwo muntu atazwi. Ariko byumvikane ko umuturage mumuzi.
none mwamenye gute ko arimo kubaka mu gishanga nyakwaye gitiki inzu umuntu ayibonye inzu yikura rwose ntago kubaka mu gishanga byemewe azaze ku murenge rwose avuga ati ntago nishoboye ngitibaziri nibi naho kuba mfite azafashwe rwose nk'abandi bavuga ko kumurenge rwose agomba gutura ahantu heza. Kuba ubuyobozi bw'umurenge wa Rwaza buvuga ko uyu muturage atazwi, ubundi bukavuga ko bwamusenyeye kubera ko yubatse mu gishanga. Bamwe mu batuye muri aka gace baravuga ko zimwe mu nzego z'ubuyobozi zirengagije nkana ikibazo cy'uyu mubyeyi, bityo ngo we n'abana be bakaba bakwiye gutabarwa vuba ubuzima bwabo butarajya mu kaga gakomeye. Gaston Irembere, BTN TV. Erega niyo utagira isereri ndibaza nta myaka itanu waba usigaje imbere utararwara umugongo. Ibi ni ibintu mukwiye kutuvugana, yego n'iterambere ni ryiza. Ariko izi ni zimwe mu mbogamizi zigaragazwa na bamwe mu baturage batega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange, aho bagaragaza ko kuri ubu hakigaragara ubucucike bwinshi mu buryo batwarwamo, ibintu bavuga ko byagira ingaruka ku buzima bwabo muri rusange. Nanyine umwuka umwuko bamukeya abana ababyeyi bayetse ugasanga n'abasaza barapakirana n'imizigo, mbese ukabona biteye ikibazo, birabangamye. Ariko kubera buri ari bwo buryo bwo kubatwara umuntu abantu ntakora izagenda, abantu baba benshi, umurongo ukaba muremure, imodoka zikaba nkeya. Ubu se nkawe nk'umunyamakuru nawe ureba transport hano mu Rwanda cyane cyane hano Nyabugogo, niho mwunze njye kuba nega nkoresha buri munsi nyine nk'izi bisi kuva hano ujya mu mujyi za Remera nizo za Bishenyi, ahubwo sinagahinda gusa ndaguha urugero. Ngiye nkorera Kigali Muhanga, ni ukuvuga ngo ugeze nka Bishenyi sinzi niba ujya ugerayo nk'umunyamakuru, mumare amasaha angahe muri gare ya Bishenyi nta yindi modoka yemewe kuza ibe yagushyiramo, nigushyizemo aba ari abantu bayicunga bagahita bayirega igera I Kigali bayandikiye amande. Nirenganya barongo ruri bihagaze. Ikindi warumbwiye ibintu byo guhagarara ku cyapa ngo dutegereje bisi nta yindi modoka ishobora kugutwara, ni agahinda. Urabyuka ijoro ukagera mu kazi n'ubundi ijoro riguye. Ikindi kuyigenda mihagaze, tekereza nawe kuva Bishenyi n'amaguhagaze ukaza, ese uri nk'umugore utwite wenda nshobora kuguhagurukiye, ariko nanaguhagurukiye nta tegeko ririho rimpana. Ariko niba njye mvuye Bishenyi nkagera Nyabugogo mpagaze muri bisi yansanze ku murongo mpagaze, nkayivamo mfata indi ngeze I Remera mpagaze. Erega niyo utagira isereri ndibaza nta myaka itanu waba usigaje imbere utararwara umugongo. Ibi ni ibintu mukwiye kutuvugana, yego n'iterambere ni ryiza. Ariko bitera indwara nyinshi n'agahinda gakabije kazamo, kuko niba uteze bisi wayishyuye amafaranga yawe, ugize kuba uhagaze ku cyapa ibyo nayire hejuru nkubwira, ugize kugenda hariya no kukwiba bivuga ngo n'abajura bari muri bisi barangana bate, uragenda bisi nigira umubare itwara wemewe tuzi, ababashije kujyamo turagenda bakadutwara. Ni ukuvuga ngo niba uhagaze umanitse amaboko gutyo urabibona, ugize bisi ugenda umanitse amaboko, kuko utamanitse amaboko ngo ufate turiya tuntu bashyizemo wakikubita hasi. Ni ukuvuga ngo uwagukora mu mufuka ko tuba twegeranye wabaza shoferi, izira bisi harimo kamera turabibona, ariko nta control room yayo tubona. Urumva ku buryo wenda wavuga ngo umuntu aranyibye, hari ukugendamo umuntu arwaye senezite, arwaye amasima, ibyo bintu byose niba byandura n'abitandura byo simbisobanukiwe. Ariko wakibaza ngo se iriya bisi iyo harimo umugore utwite badahejwe kuyijyamo, kandi niba yayinjiyemo ko bitavuze ngo niri butware ba bantu bangana kwakunda ashobora kwicara icyo n'ikimwe, ariko ba bantu bose niba muhurira hejuru bizagenda bite, azagera iyo agiye nta kibazo ageze cy'ubuhumekero. Bakomeza basaba ko iki kibazo cyagakwiye gushakirwa umuti mu maguru mashya, kuko hatahwemwe kumvikana bimwe mu bibazo nk'ibi ngibi. Ubwo ikibazo niba ari imodoka nkeya bakongera imodoka ariko bakaduha agaciro tukagenda twicaye, ntabwo twishyura ngo tugende duhagaze, tubyigana dukorwa mu mifuka. Wakibaza ngo bisi yigeze kugwa Kicukiro, icyo gihe iyo bisi ni ikinaka n'ubucucike buba burimo. Sibyo, twifuza ko rero bakoroshya ibintu bakongera imodoka cyangwa se na nkeya zihari zikadutwara turi bake, ariko tutagiye gupakirwa nk'imifuka y'ibishyimbo. Ni ukubavuganira kujyane wenda natwe n'ejo byadusatira nk'uko byaherana I Kigali kwa bigeze za Bishenyi. Imodoka imizigo kwayo n'abantu kwabo.
Kuri izi mbogamizi ku murongo wa telefone twavuganye na Twahirwa Inosa umuyobozi wa Jari Transport Limited atubwira ko imodoka itagomba kurenza abantu 70 abayobozi b'ibinyabiziga barenza umubare ngo bikaba ari bimwe mu byo bahanirwa igihe byaba ari amakosa y'umushoferi ariko ntabwo byemewe imodoka ubundi itwara abagenzi 70 abagenzi rero mu gihe babonye ko wenda arengeje umubare nabo bafite uburenganzira ku modoka inyuma banditse nomero ari yacu ari ya polisi ari ya rura haba harimo nomero ashobora guhamagara uwo mushoferi akaba yakurikiranwa yego ariko ntabwo byemewe bitwara abantu 70 bicaye na 30 bahagaze rero icyo twabasaba cya mbere ni uko gutendeka bitemewe uwo mubare w'abantu bahagarara ni wemewe urenza n'amakosa kandi birahanirwa ndetse n'iyo tumufashe natukushitramuhana rero n'abagenzi nabo rwose turabasaba yuko bamenye uburenganzira bwabo umushoferi ukoze iryo kosa bakaba bamutana ku nzego zibireba yaba twebwe yaba polisi yaba rura ntabwo habura uhita afata icyemezo cyihuse. Yakomeje avuga ko hari imodoka 25 zitwara abagenzi zije kunganira izindi basanzwe bakoresha akemeza ko zizagabanya bimwe mu bibazo byakunze kugaragara. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali.